Dutangiranye na bano ngaba bari barimo barahunga. Umugore ari guhunga afite n'umwana we. Urebe neza ino filime. Bari barimo barahunga bavuye mu bihugu nyine by'amahanga. Hari ukuntu nyine ibihugu byivumbura bikavuga ati: "Noneho umuturage utari uwacu ntabwo tukimushaka," bakabirukana na nabi cyane, ndetse byanaba ngombwa bikarangira bamwe banabambuye ubuzima. Rero abangaba bavuze uti nta mpamvu, barahunga nyine, bari bari kuva mu bihugu by'amahanga bashaka guhunga ngo bajye mu bihugu byabo. Abangaba mureba bari barimo barahunga. Hano hari umugore wari ufite akana gatoya rwose, ubona yuko kakiri akabebe nyine kataramara igihe kavutse. Arimo guhamagara ati: "Yemwe mwanabaye koko, mwanabaye, mwaretse kunsiga ahangaha?" Ati: "Ubu koko muransigira nde, ko twese muzi ko duhuje ibibazo? Kuki mushaka kunsiga ahangaha koko? Mwambabariye nanjye mukamfasha, nibura mutabara umwana wanjye." Uno mugore arambwira ati: "Genda utabare umugore wawe." Ati: "Twebwe reka twikomereze urugendo." Uyu nguyu akomeza atabaza ati: "Yemwe mwambabariye koko, mwambabariye nibura mukantabara nanjye, ko ibiri kubahiga nanjye aribyo biri kumpiga?" Umugabo we n'uyu nguyu yarambwiye ati: "Ihangane rwose, ntabwo byashoboka. Uko dutinda aha ngaha niko bagenda badusatira, uko dutinda niko bashobora kudufata." Ati: "Rero irwarize wowe n'uwo mwana wawe." Ati: "Kubera yuko twebwe rwose turagiye." Ati: "Wihangane, turahurira imbere." Undebera uno mugabo pe, kandi mu by'ukuri yakabaye nibura atabaye kariya kana, kuko bose nyine ntazi ngo imbere hari iki, wenda ashobora kugera imbere bakamufata, ntabizi. Ahubwo we cyakoze arirutse, arabasize, abasize muri ibi bibazo. Ese uno mugore aratabarwa nande? N'abandi bakomeje kugenda nyine biruka bakurikiye uriya mugabo, ariko uno mugabo usigaye ahangaha yitwa Oscar. Oscar abwira mugenzi we ati: "Wakihanganye koko tugatabara uno mugore, nibura dutabare kariya kana, kuko twese dufite ibibazo bimwe kandi turi guhunga tujya hamwe. Ubu se koko bamusanzemo ari wenyine, ubu ntibamugirira nabi? Nibura waje ukagira umutima wa kigabo, tukaba abagabo, tukareka gusiga uno mugore wenyine." Umugore niko akomeza atabaza avuga ati: "Mwanabaye, mwangiriye impuhwe koko." Umugore muri ako kanya yaribiye, yatangiye kwibira. Yarageze ahantu hanini nyine harehare mu mazi, ku buryo atagishoboye kuyoga, uretse ko uno mugore atazi no koga. Ariko nubwo we yibiye, ntabwo ashaka yuko nibura umwana we bapfana. Nibura ari kuvuga ati: "Njyewe mpfa, ariko umwana wanjye nibura abona ubuzima." Uriya yambwiye ati: "Mbabara rwose, reka njyewe nigendere, usigare urwana n'ibyawe." Umugabo we yamutaye, ni wowe ugiye kumugira imbabazi ngo umukuremo. Arambwira ati: "Mbabarira." Uyu mugabo arambwira ati: "Mwana wanjye, ndakwinginze, ntitukamere gutya, ntitukagire uno mutima. Ngwino tube twamufasha, nibura dutabare kariya kana." Umwana yarabyumvise nyine, avuga ati: "Nta kibazo rwose se, kuri umubyeyi wanjye, aho ujya nanjye niho njya, nibadufata badufatane." Umwana nyine yagiye na papa we, bagiye kureba yuko batabara ubuzima bw'uriya mwana, kuko ubwa mama we wenda bushobora kuba buri mu marembera. Nibura uno mugore yavuze ati: "Mutabare umwana wanjye, njyewe nta kibazo, mundeke, ariko umwana wanjye agira ubuzima." Umugabo yambwiye ati: "Mfasha hano, mfasha, hari akantu nshaka gukora." Nyine yibiye mu mazi. Umugabo bigaragare yuko azi no koga, yibiramo. Umwana akomeza amubwira ati: "Papa, wicunge, papa, wiyiteho nawe, tutaza kukubura." Umugore nyine hano ngaho ari kwibira, avuga ati: "Ariko si ubu koko mbure n'umuntu wantabara, nibura ngo anabarire umwana we?" Yari amaze kwibira. Uko yibira nyine n'amaboko agenda ajya hasi ho gahoro gahoro, ariko wa mugabo yaraje. Undebera uno mugabo, ntabwo ari umugore we, ahubwo nyine agize ubutwari nk'umugabo, ahubwo agiye kumuhereza ubutabazi. Nubwo atari umugore we, ariko agiye kumuha umutabazi. Yaroze, aroga nyine kugira arebe yuko uno mwana yamugeza hakurya, uriya mugenzi we agasigara amufite, arebe niba nyine n'umugore yamusigarana, nawe yamuhereza nyine ubutabazi, akaba nawe yamurokora. Umugabo ni uku nguku yoze nyine. Buriya abantu bagomba kumenya ibintu byose, mukamenya no koga, mukamenya no gutwara, kubera yuko ntabwo uzi ejo ahantu uzahungira, ndetse ntabwo uzi aho uzakura ubutabazi. Iyo niyo mpamvu umuntu akwiye gukora ibintu byose nyine akabyitoza, akabyiga hakiri kare. Umugabo ni uko yavuye mu mazi, aramubwira ati: "Mwana wanjye, aka kabebe gafate neza." Ati: "Gafate neza rwose. Turebe nibura yuko imbeho nyine itakica, ukegere neza gashyuhe, turebe yuko nyine kakomeza agahumeka. Amubwira ati: "Genda hariya hakurya," ati: "Ndebe yuko na mama we namutabara." Umwana avuga ati: "Nta kibazo rwose papa, uno nguyu ndasigara amwitaho, ntacyo bitwaye." Umugore niko yibiye mu mazi, yibira abona nyine byarangiye, nta bundi butabazi. Ni uko nguko urabona nyine ntabwo azi koga, mu by'ukuri ntabwo azi koga. Akomeje ataka avuga ati: "Mana wanabaye, Mana wanabaye." Ariko icyo atazi ni uko wa mugabo nyine yagarutse kuba yamutabara, nawe kuba yamuha ubutabazi. Uno mugore rwose umugabo yamusize mu bibazo. Uyu ni umugabo umwitangiye, ntabwo ari umugabo we. Umugabo yamubwiye ati: "Rwose madamu wihangane." Ihamagara atereye hejuru, buri wese asama yiwe. Ni uku nguku byagenze. Ni uku uno mugore nyine abonye ubutabazi. Uno Oscar aramutabaye, mu by'ukuri aramutabaye, aramwitangiye. Ahangaha rero yatangiye kogesha amaguru, avuga ati: "Nta kibazo, ndakugeza hakurya, we ntugire ubwoba, we mfata gusa unkomeze, ntugire ubwoba, ndakujyana kandi ndakugezayo, kandi uhumure turaza kugerayo amahoro." Ni uko nguko Oscar yamuhaye ubutabazi. Mu by'ukuri hari abantu bagira imitima, nta kintu na kimwe barebyeho, nta kintu na kimwe bitayeho. Abangaba baje hano nyine bari bavuye mu mazi, bageze ahantu ku gashyamba, barimo bariruhutsa, ati: "Mana yanjye, ndananiwe," ati: "Amaguru ndumva arimo kundya." Ati: "Wowe se umva amaguru ariko kurya?" Rungu ati: "Mana we, utabantu usize inyuma ahubwo," ati: "Buriya se ubu niba ari bubafate koko?" Ati: "Yesu we, tubu koko mbasigiye iki koko?" Ngambwa ati: "Rega uri umugabo gitoya," ati: "Wowe uri umugabo gito," ati: "Urabona kweri ngo urifata ugasiga umugore n'umwana nk'aho mutigeze munabana? Ese ubu niba usize umugore n'umwana, ubwo abandi wabakorera iki?" Uyu mugabo nyine arabumva, ariko ntabwo abyitayeho. Uriya mugore nawe avuga ati: "Nanjye ndumiwe pe, utuzi ko umugabo yemera agapfira umuryango we, uti none wowe urawutaye, umuryango uwutaye mu bibazo, uti ubundi umugabo aritanga akarokora umugore n'umwana, ati none wowe utaye umugore wawe n'umwana, ati ubu se ko uri umugabo?" N'umugabo yarabyumvishe, yumva ukuntu batangiye kumucyurira nyine, bamubwira ati: "Ubu wowe uri umugabo, abandi bagabo bitangira famille zabo," ati: "None wowe urabataye," ati: "Ubu koko tuvuge ngo uri umugabo ra?" Ati: "Ubu se niba koko umutaye akaba agiye gutabarwa n'abandi, bishatse kuvuga ko ugiye kumutabara ari we mugabo?" Uyu nguyu nyine ahanyije avuga ati: "Ah," uti: "Nanjye ndumiwe," uti: "Ubu ngubu ntabwo byari bikwiriye," uti: "Ariko njyewe ibyo ntabwo bikindeba." Uno mugabo yarumiwe n'abo bazanye aha ngaha batangiye kumucyurira, ari kwibaza ati: "Ese koko wamugani kuki nabikoze, kuki nabasize?" Arangije avuga ati: "Bariya nabo ni bakuru, kandi buri wese nyine atabara ubuzima bwe," ati: "Iyo tugeze mu bibazo buri wese arimenya, ntabwo uvuga ngo uyu ni umuryango, kuko twese tuva amaraso amwe, amaraso atukura, kandi uriya mugore ni mukuru nyine, nawe ndamwizeye, yirwaneho nawe yimenye." Aravuga ati: "Njyewe nta kindi gisigaye nyine ni ukwimenya, buri wese akamenya ibye," ati: "Icyo nzi cyo ni uko wenda dushobora kuza guhurira imbere." Uyu nguyu aramubwira ati: "Rero ushaka wagenda ukamutabara, nibura ugasubira inyuma, akabona yuko ugize umutima wa kigabo, ugasubira inyuma ukamutabara." Uno mugabo yavuze uti: "Munabara iki? Nsubire inyuma njyewe bamfate? Nari ngize umugisha nibura yuko kano gasozi nkazamutse nta muntu uramfata, njyewe nsubire inyuma?" Aravuga ati: "Ariko ari kumwe n'undi mugenzi we, barazana gahoro gahoro, twebwe dukomeze tugende." Ko nk'uko umugabo yagiye ahangaha avuga ati: "Niba bitamureba se," ati: "twe n'iki kitureba?" Ati: "Natwe twikomereze twigendere, niba tumugiriye inama niyumve, twikomereze twigendere." Reka batwereke ku ruhande rwa hano hino, bano bavuye mu mazi bacana umuriro nyine ngo babe bota, kubera yuko rwose bari batose nyine, imyenda yatose, akabebe ko nyine nako kari gakeneye ubushyuhe, kubera yuko urabizi yuko umubebe adakurana n'imbeho. Uno mugore nyine ari kumubwira ati: "Rwose urakoze cyane, nibura nubwo ngewe utari bunabare, ariko ugatabara umwana wanjye," ati: "kubera yuko uno mwana wanjye nibura niwe nifuzaga yuko mwahereza ubuzima, ngewe ukandika, ariko nta kibazo, kubera yuko nanjye nibura ubashije kuntabara," ati: "kandi nzakwitura," ati: "Ngiriye neza cyane," ati: "Urakoze cyane, Imana iguhe umugisha," ati: "Ngewe n'uno mwana wanjye uduhaye ubuzima." Ati rero, ati urakoze pe, ati nzakora ibishoboka byose nkwitura ino neza ungiriye. Uno mugabo yaramwitegereje cyane, areba uno mugore nyine ukuntu afite agahinda, amubwira ati uwanjye yansize, uwo nitaga nk'umugabo wanjye yansize, yanaye, nta nubwo anyitayeho, nta nubwo akeneye no kunyumva. Arangije amubwira ati ariko wowe unabaye utari n'umugabo wanjye. Amubwira ati rero nta mpamvu yo kutabura kugushimira. Uyu nguyu amubwira ati rwose nta kibazo, ntacyo bitwaye, ati n'ubundi mbere ntituzi ibiri bube, ati nshobora kuhagera bakamfata, ati rero nta kibazo, nibadufata ntacyo, nawe mbe nagutabaye badufate. Uti rero kubera ko twese turi mu buhungiro, nta mpamvu yo kugusiga wenyine. Ati niba duhunze nyine tugomba guhungana, niba dufata bakadufata nta kibazo, ariko nibura tumenye ngo mugenzi wacu baramufashe, tumenye yuko nibura hari abandi bakomeje cyangwa bacitse, ariko ntagutaye muri ariya mazi. Uze nibura ngutaye mu mazi akakwica n'umwana akamwica, ubwo naba nungutse iki? Nagera n'imbere bakamfata, urumva aho ngaho harimo inyungu, ariko nibura ngeze imbere bakamfata navuga ati nibura nakoreye umugisha, nta muntu n'umwe nibura waza kunshinja avuga uti kubera iki ibi byabaye. Nubwo bandasa nkapfa, namenya yuko Imana itanciye urubanza imbwira uti kuki nibura hariya utagaragaje ubutwari nk'umugabo. Uyu nguyu nyine aramubwira ati nta kibazo rwose. Muri ako kanya barikanze, bumvishe isasu rivuze, baravuga ati Mana nyagasani, ati mugenzi wacu umwe muri bo bigaragare yuko bari hano hafi, kandi bigaragare yuko hari uwo bishe, hari uwo barashe isasu. Mu by'ukuri bano barikanze. Uyu nguyu abwira umwana we ati mwana wanjye byuka, nubwo unaniwe, ndabizi urananiwe, ariko byuka. Uno mwana nta kintu yari yitayeho nyine, yari yananiwe, urugendo bakoze rwari rurerure. Aramubwira ati byuka mwana wanjye, ndakwinginze byuka, ati tugende, ati kubera yuko birakomeye, ati rero dushaka ukuntu tunyura ahandi hatari ahangaha, ati kubera yuko hano ruguru bigaragara ko bagenzi bacu niho bari, ni naho umwe bamurasiye, bumvishe isasu rivuze. Aba ngaba rero nta kindi bakoze, bagombaga guhunga kubera yuko bari mu buhungiro, bagomba kuva mu gihugu kitari icyabo bagasubira iwabo, kuko igihugu kitari icyabo rwose cyarababwiye ati umuntu wese uzi yuko atari uwa hano ngaha agomba kuhava akagenda. Abangaba rero ni uku nguku bahunze bava muri icyo gihugu kugira barebe yuko babona ubutabazi, barimo barahunga bashaka nyine ubutabazi. Ni uko nguko nyine baza aha ngaha barushye, bananiwe. Nawe urabizi, iyo uri kwambuka mu buryo butemewe, uva mu gihugu cy'abandi ujya mu kindi gihugu nyine mu buryo butemewe, aha ngaha uba ufite risque nyinshi, ushobora kuhapfira cyangwa se ukaba wanafungwa. Aba ngaba rero ni uku baje, barimo baragenda bumva nta mbaraga, abana bananiwe ndetse n'aba bandi bananiwe, barimo baragenda nibura bavuga ati turebe yuko twazahagera tukagera mu gihugu cyacu, nibura niho tuzaruhukira. Baragiye, bubiriraho, burongera buracya, barimo baragenda, ni ukuri bananiwe. Uno mugabo noneho atangiye kubabwira ati noneho niba naniwe ndi umugabo, ubu mwebwe mumeze gute? Ati ubu niba naniwe koko njye ndi umugabo, ati ubu ngubu mwebwe mumeze mute? Aravuga ati rero mureke twongere turuhuke. Aravuga ati icara uruhuke, nibura dufate akabaraga ku buryo baramutse banadusanze aha ngaha twashobora kubacika tukiruka. Uno mwana ari kumubwira ati papa rwose noneho ndumva bikomeye, ati nanjye inzara ndumva inanyishe. Uyu mugabo abanje kureba ruguru no hepfo nyine ngo arebe yuko nta wundi muntu uhari, abona nawe. Aravuga ati mureke twicare aha ngaha, ati nibura nitwicara aha ngaha nibaza kutugeraho turabasha kwiruka, ariko nidukomeza kugenda bakatugeraho birarangira dufashwe, kandi dufatwe tudashoboye nibura no kuba twagenda. Ati nibura reka turebe yuko twaruhuka tugakomeza urugendo. Ni uku nguku bicaye nyine, bose yarabicaje kubera yuko bari bananiwe. Umumama ari kuvuga ati ariko mwana akana kanjye koko, ati ubu ngubu ubu buzima uvukiyemo mwana wanjye, ati ubu koko uzakura mwana wanjye? Ariko nyine nta kundi, ari kumubwira ati uzakura, uzabaho nabi ariko uzakura, ati natwe twarakuze. Kandi ntabwo twakuze tuba amashanyarazi, twakuze turya ibijumba n'ibiki. Aka ngaka kakabwira papa we uti: "Papa, ndumva n'inzara yanyishe, undebere nawe koko." Ahantu bageye ni habi, ni amabotike, nta bintu bihari nyine, ni mu mashyamba, ni ku misozi. Umwana abwiye papa ati: "Ko numva n'inzara yanyishe koko?" Papa amubwira ati: "Ihangane mwana wanjye, ni mu kanya gatoya nyine tukahagera." Hari uwari uri hejuru yabo, hari umusirikare wari uri hejuru yabo. Reka turebe. Uno musirikare hari ikintu afite kimeze nka cya kindi kiroba amafi. Yaraje ahangaha, urabona nyine arimo kumera nk'ukirambura, nk'ugitunganya neza. Ese uno musirikare yaba yababonye cyangwa ntabwo yababonye? Kuko urabona yuko ari hejuru yabo, afite cya kintu nyine gifata amafi, bashyira mu mazi kikazamura amafi. Reka twitegereze neza turebe. Wowe icyo ukora ni ukora subscribe gusa, ubundi ukareba neza witonze, ndetse wanayikunda ugakora like na share. Ntusige utanditse comment ngo utubwire ukuntu uba wabibonye. Yaraje hano ngaha rwose aragitegura neza, aragitegura, arakomeza aragitegura nyine. Niba agiye gukora iki nibyo ntazi. Umugabo yaragifashe arakijugunya. Ese agiye kuroba bano bantu? Agiye kukinaga mu mazi? Bigiye kugenda gute? Bano muri ako kanya bumvishe ikintu nyine kibagose, barikanga, avuga ati: "Noneho ibi ni ibiki?" Ati: "Turapfuye, turapfuye, nimudutabare." Umugore nawe aratakamba, n'umwana agatakamba, n'umugabo nawe ntafite icyo gukora. Kandi bano mu by'ukuri baba bizereye mu mugabo, babazi ko nyine umugabo ari burwane agakora ibishoboka. Muri ako kanya hari ahantu bisanze ahangaha nyine ariho bari barimo nyine, bari ahantu hejuru kuri wa musozi, bawuvuyeho nyine, babazanye ahangaha, babafashe abangaba nyine ku mupaka babafashe. Wa musirikare wabarobye nguwo ari kumwe n'umukobwa uhashinzwe nyine. Uyu nguyu ari kumubwira ati: "Rwose mbabarira, ndakwinginze," ati: "Rwose nimutugirire nabi, nimutwice." Uno mugabo navuga ati: "Rwose ndabinginze, nibura ngiye mu nyice, ariko bano ngaba mubababarire," ati kwa yuko bano ngaba rwose bakeneye kubaho, mwabagirira impuhwe, ariko ngiye kwa ko ndi umugabo nyine nta kibazo, mwakwemera mukankorera ibyo mushaka byose nta kibazo, ariko uno mugore n'uriya mwana mukabababarira. Uyu nguyu yabwiye ati: "Hehe," ati: "Se uno mugore ko atari uwawe?" Uti: "Nahereye kare hose mbireba," ati: "Ndeba ibyo urimo, ndeba neza uko urimo kwitwara." Ati: "Ese ko umugabo w'uno mugore yamusize ahangaha, wowe urinde wo kuba watabara uno mugore? Wowe uri igiki kiwe kugira ngo uno mugore ube wamutabara? Kuki utamuretse ngo usigare nawe wirukanke nk'abandi, none uno mugore asigare wenyine, dufate uno mugore wenyine?" Arangije nyine akomeza amuhata ibibazo, amubwira ati: "Ubwo ngubwo cyangwa ni kwa kundi wacaga inyuma umugabo we?" Uyu nguyu aramubwira ati: "Oya rwose, urambeshye." Bararebanye, aramubwira ati: "Rwose urambeshye, namutabaraga bisanzwe." Ariko nyine uno mugabo nta mutima mubi yabikoranye, yambwiye ati: "Namutabaye bisanzwe, nta mutima mubi nari mfite." Aramubwira ati: "Kandi umugore yari yibiye mu mazi," uti: "Mbona ngomba kuba namuha ubutabazi." Uyu nguyu aramubwira ati: "Ibyo ngibyo ntabwo byumvikana. None se ubutabazi ubu umuhereza gute? Wowe uri Imana itanga ubutabazi, cyangwa uri umubyeyi we nibura ngo wari umwitangiye? Nibura yaba ari umugabo we byari kuba byumvikana, ariko wowe ntabwo byumvikana." Uno mugore yavuze uti: "Rwose mutubabarire." Ati: "Nta kibazo wa mugabo we, njye reka nkushimire, niba tugiye no gupfa dupfe nta kibazo, ariko nibura dupfe nibura amaze kugushimira." Yambwiye ati: "Ndagushimiye rwose wa mugabo we yuko wanabaye," ati: "Kandi nyine ibyo wari ushoboye gukora wabikoze." Aravuga ati: "Nta kibazo, ahangaha tugeze ntago noneho ndi mu maboko yawe, ndi mu maboko y'abandi, icyo badukorera cyose bakidukorera." Abwira uriya mupolisi, amubwira ati: "Rwose uramutse umbabariye nibura nkazabanza nkakora nyine, nkashaka amafaranga, nkitura uno mugabo ineza yangiriye." Ati: "Ariko niba nyine mubyanze, wa mugabo we, reka nkubwize ukuri, njye ndi kugushimira bwa nyuma, nibura niba tugiye no gupfa ngushimire bwa nyuma," kuko uno mugore nyine hari uwo yumvishe barashe, niyo mpamvu afite ubwoba yuko nawe bashobora kumwica. Undebera akantu ku kandi. Uno mugore arangije avuga ati: "Yeee," uti: "Ndumva noneho." Maze kubyumva neza, uti ndumva mufite ubwoba bwo kuba mwapfa. Uti none se wa mugabo we, kuki wita ku mugore utari uwawe? Uti ubundi inshingano uzifata gute? Uti rero reka nkubwire wa mugabo we, niba ari uku nguku koko nta mutima mubi uba ufite, uyu mutima uzawugumane. Nanjye najya ndeba umutima wawe, nagira ngo numve ikikuvamo. Niba uri bandi nyine bahita bivumbura, bashaka kurwana ngo ni abagabo nyine, najya numve ikikuvamo. Arambwira ati uno mutima uzawugumane. Uti nanjye ntabwo ndi umuntu mubi. Ati uno mugore wawe nubwo yasabaga imbabazi avuga ngo abantu ngo turabica, ngo iyo barimo barambuka, ntabwo ndi umuntu mubi. Yambwiye ati rwose ntabwo ndi umuntu mubi. Ati ikigaragaza ko nari umuntu mubi, ngomba no kubafasha noneho mukaba mwakambuka. Ariko mutarambuka, reka mbabwire, ni ikintu kimwe: uko muri babiri mugomba kwitanaho, uyu nguyu akakwitaho n'uriya akakwitaho. Bano barishimye cyane, barishima, bavuga ati bise birashoboka koko ko nibura mutagiye kutugirira nabi? Barishimye. Ange avuga ati rero ngiye kubaha ubutabazi, nibura babatware, babambutse, babageze hakurya. Uti nanjye ntabwo ndi umuntu mubi. Ati uno munsi muje nyine navuye gusenga, uno munsi nari nasenze, niyo mpamvu nyine nabahemukiye ngo mbe nabafungisha. Abangaba barishimye, amubwira ati rwose urakoze cyane, ati uri umuntu mwiza, ati Imana iguha umugisha. Uno mugore banza anasenga, yambwiye ati Imana iguha umugisha kubw'igikorwa udukoreye, uti kuko ntago bisanzwe. Ati ntabwo bisanzwe, twe twiteguye yuko tugiye gupfa. Ariko nyine barishimye cyane, barishima. Uno mugabo arangije aravuga ati rwose nta kibazo, ntacyo bintwaye. Uno mugabo nawe amubwira ati ni ukuri nabaho mbonye abantu bagira neza. Ati mu by'ukuri uradutabaye, nawe ibi bintu nyine tuzagaruka tukwiture. Uno mukobwa yarasetse nyine, arishima, aravuga ati nta kibazo rwose, ahubwo reka mbahereze n'amafaranga azabitaho. Ati kubera ko uno munsi niyumvishemo kubafasha, niyumvishemo kubagirira neza. Yafashe amafaranga uno mugore, arangije avuga ati wa mugabo we, genda wiyiteho, nawe wa mugore we, genda wiyiteho, buri umwe wese agende yiyiteho. Ariko nibinaba byiza, ati nyine wa mugabo we, ugende nyine ukore ibishoboka, ushakishe ahantu muba, ushakishe nyine ukuntu bitaho uno mugore nyine. Ati nawe wa mugore we, utwo dufaranga tugende tubafashe nyine, nibura mushake ukuntu nyine mubaho, wite no kuri ako kana, nawe wiyiteho. Aramubwira ati mugende mwitaneho, uno mugabo akwiteho, nawe wa mugore we umwiteho. Barishimye cyane, uno mwana araseka nyine, byabarenze. Kandi koko ntago bino ari ibintu bisanzwe kubona umuntu kandi ubizi neza ko uri mu mafuti, umuntu akagufatira mu makosa uri kwambuka mu buryo butemewe, yarangiza akanagufasha, akaguha n'ubufasha, avuga ati genda wiyiteho. Icyo yakoze uno mukobwa, yabwiye ati nta kibazo, noneho ibingibi muzabigira ibanga ryanjye namwe. Abwira uno musirikare, amubwira ati rero ikintu ugiye gukora, genda ufate imodoka, nurangiza ubajyane, ubambutse, ubageze hakurya. Numara kubageza hakurya nyine, ushaka ukuntu bategera imodoka ibageza hafi y'iwabo. Uyu nguyu nyine yarabyumvaga, niba nyine ayobowe nta kindi, akora ibyo nyine bamubwiye. Uyu nguyu aravuga ati nta kibazo, ndabizi neza muragenda neza, nta kintu kiri bubahungabanye mu nzira, kuko mugiye gutwarwa n'uno musirikare, agiye kubajyana bageze hakurya. Uti rero ngewe namwe tuzasubira ubutaha. Uti murabeho nyine, mwiyiteho, mugende mwiyiteho. Uno mugore nyine ni uko yababwiye. Bano ngambwa ati rwose wa mugore we, urakoze cyane. Ati ndabashimiye, uti ndabashimiye byimazeyo, uti murakoze pe. Uti si ubu koko tuzongera kukubona gute kugira tukwiture? Uno ngambwa ati nta kibazo rwose, ibyo kunyitura si ngombwa, ahubwo bye, tuzasubira. Ni kandi ibi bintu nyine mubigire ibanga, kuko mubivuze mwaba mwishe akazi, mwamwishe amabanga y'akazi. Mugenzi we aramubwira ati rero muhaguruke tugende. Ati imodoka turayifatira hariya imbere. Ati niyo imodoka iparitse, niyo tuza kuyifatira. Abangaba barahagurutse nyine, bagiye kugenda babatware mu modoka. Uno mugore yabemereye n'imodoka, yabemereye kubatwara, imodoka ikabagezayo. Nta nubwo yababwiye ati nimugerayo murishyura kuri ayo mafaranga. Yababwiye ati mwebwe mugende abatware abagezeyo, noneho nimugera mu gihugu cy'iwanyu abategera imodoka, mugende noneho mugereyo. Muri ako kanya hari abaje mu modoka, ndetse turi kubona imodoka iri kuza ibasatira. Hano hari n'abandi bafashwe, tubona barimo barasaka. Reka turebe neza, turebe twitonze akantu ku kandi, kuko turinda kugira na finale y'ino filimi yacu. Wowe icyo usabwa ni ukora subscribe gusa. Uno mugabo nyine yarikanze, yarahindukiye arareba nyine arikanga. Hari abandi barebye, abangaba nyine baraziranye, yagombaga kumwubaha, yubaha uriya musirikare bari kumwe nyine aramwubaha, aranamusuhuza, amubwira ati: "Yego rwose, nta kibazo, mwakomeza mukagenda." Wa mugabo yarebye wa mugore avuga ati: "Rwose Diya, ndakwinginze, mbabarira, ndagusabye, nibura nanjye mube mwantwara." Ati: "Si uko ko mwambabariye mukamfasha, nibura ko nkeneye ubutabazi bwawe." Uno mugore aramureba, ureba uno mugabo ari kumusaba ubufasha kandi nawe yabumwimye. Ubwo yari yaheze mu mazi, yabuze uwamurohamura nyine, nawe yari yakeneye ubufasha ariko arabumwima, aramubwira ati: "Ihangane duhurire imbere." None koko imbere barahahuriye, bahahuriye ubwo yari mu modoka. Uriya musirikare abajije uno mugabo ati: "Uno mugabo se uramuzi, ko numva ari kugutakambira ngo wamufashije?" Uno mugabo ari kumubwira ati: "Si ubu koko ntunzi ntiwamfasha?" Uno mugabo avuga ati: "Oya." Ati: "Njye nkuzi hehe wa mugabo we?" Ati: "Njye nawe turaziranye?" Uti: "Njye ntabwo nkuzi, wikirwa rero mbwira ngo ngufashe, ndagufashe se ndafasha umuntu ntazi?" Uno mugore nawe yaramwiyambuye, avuga ati: "Simuzi, ahubwo twagenda." Ati: "Kubera ko wabona wenda ari n'ushaka kutugira nabi." Ambwira ati: "Diya, wambabariye nibura ukamfasha." Uyu nguyu aramubwira ati: "Reba imbere se ngusaka, ibyo ni ibiki urimo kwivugishwa?" Ati: "Ibyo ni ibiki?" Urebe n'abandi nyine hano babafashe bari kumwe. Tubonye wa mugore agiye, bo bagiye mu modoka, bagiye neza, bahawe ubutabazi, bahawe n'ubufasha, ariko abangaba bo basigaye hariya nyine, bagiye gufungwa. Ni ukuvuga ngo turangije filimi yacu, kanze mbaza n'indi filimi nziza cyane kandi iryoshye. Noneho ndakubwiye ngo ntuze gucikwa, ni mu kanya gatoya, ntago ndi buze kubarambira, ndaje gatoya mu kanya, namwe ntimurambirwe.